Yobu 23 umurongo wa 10 haravuga ngo ariko izi nzira nyuramo nimara kungerageza nzavamo meze nk'izahabu. Amen. Amen, amen. Hanyuma reka twongere undi murongo umwe mu Baroma igice cya mbere umurongo wa 20. Baroma igice cya mbere n'umurongo wa 20 aravuga ngo kuko ibitaboneka byayo aribwo bubasha bwayo buhoraho n'ubumana bwayo bigaragara neza uhereye ku kurema kw'isi, bigaragazwa n'ibyo yaremye kugira ngo batagira icyo kwireguza. Amen. Amen. Hallelujah. Amen, amen. Ibihe tunyuramo byose ishuri ry'Imana kugira ngo turusheho kumenya imbaraga zayo. Yego. Hallelujah. Amen. Ibihe tunyuramo byose, ibihe wanyuzemo n'ibyo uri kunyuramo, ibyo byose ujye umenya ko ari ishuri ry'Imana kugira ngo urusheho kumenya no kumenya imbaraga zayo. Amen. Uyu twari tuvuze ni Yobu. Umunsi umwe ngo Imana yagize ikiganiro igirana na Satani ikiganiro. Yego. Ngo bagirane ikiganiro abaza Satani ati Satani uvuye hehe? Satani asubiza Imana ngo avuye kuzerera mu isi. Yego. Imana irongera mubaza ngo mbese wabonye umukiranutsi unkiranukira kandi utunganye? Satani ngo aramubwira ngo yes, aramubwira ngo ntabwo ari biriya nuko wamuhaye ubukire umugirira neza umuha amahirwe yose, niyo mpamvu uvuga ngo arabikura, ariko biriya bimuvuyeho byose nawe yakongera akamera nk'abandi. Yego. Imana ngo ujye kumubwira iramubwira ngo Satani ngo buriya butunzi bwe bwose bushize mu biganza byawe, ariko uretse wowe wenyine gusa ubwe. Yego. Kuva ayo masaha nta rindi jambo Imana yongeye kuvuga. Satani aragenda agerageza Yobu. Yego. Imana imaze kuvuga ayo magambo, hari imyambi Yobu yarashwe igera kuri 5, nubwo yaba ari myinshi ariko mvuga 5 mu ncamake. Yobu yahuye n'ibigeragezo bikomeye. Niwo mwambi wa mbere yarashwe, yuko yapfushije imitungo ye yose, apfusha abana be bose bari 10, arangije ararwara. Uwo ni umwambi wa mbere yarashwe. Yego. Iyo twahuye n'ibibazo hari aho tugera tukiheba. Ngo ajye kuraswa umwambi wa kabiri, araswa umwambi wa kabiri n'umugore w'ubwite. Yego. Amubwira ngo yihakane iyo Mana ye, ngo ararangiza nashaka yipfire, ariko Yobu yakomeje gukiranuka. Amen. Hallelujah. Amen. Yakomeje umva ni ishuri, ibyo ngibyo urimo, ibyo unyuramo, ibyo wanyuzemo ni ishuri ry'Imana uzavanamo imbaraga. Hallelujah. Uzamenya imbaraga z'Imana, uzamenya gukomera kw'Imana, uzamenya ibitangaza Imana ikora, kandi barahari benshi. Ibyo twumvira hano kuri uru rubuga, ibyo twahumviye, ubuhamya, ijambo ry'Imana, n'ibindi tubona, n'ibindi tukicumva, byose ni ishuri ry'Imana. Hallelujah. Kandi niwabivamo nguzabivamo, Yobu niho yavuze hariya twasomye, nguzabivamo umeze nk'izahabu. Yobu ngo ajye kuraswa, ariko imva umuntu yageragezwa, yarangiza kugeragezwa akageragezwa n'umugore, no akaraswa n'umugore bashakanye cyangwa umugabo bashakanye. Icyo ni ikintu gikomeye kitoroshye. Yego. Ngo ajye icya gatatu, umwambi yarashwe wa gatatu ni inshuti ze baraza bagira iminsi batavuga kugira ngo bamwereke ko bamukunda, ariko inshuti zo mu isi nizigiye gito, nizakanya gato gusa. Uzareba iyo wagize ikibazo, iyo wahuye n'ibibazo bakuzaho umwanya mutoya, babona bigutinze bakakuvaho. Yego. Ariko Yesu we ntajya tuvaho.
ahorana natwe, ajyana natwe, kandi agendana natwe yicecekeye atavuga. Yobu uretse ibyo jambo Imana yavuze bwa mbere, ubundi yaricecekeye. Yobu akomeza kurwana n'ibyo, ariko yari ari kumwe nawe. Hari aho Yobu yavuze ngo ndareba imbere simubone, nareba inyuma simubone, ngo nareba ibumoso iburyo n'ibumoso ngo simubone, ngo ariko ndabizi neza, ndabihamya ko ndi kumwe nawe. Haleluya. Amen. Nubwo tubona ibibazo bidukomereye, cyangwa nubwo wabona ibibazo bigukomereye, ujye umenya ko ugendana nawe, muri kumwe nawe. Hari umugabo watubwiye neza ejo bundi atanga ubuhamya, uriya Dr. Lazaro yaravuze ngo arashima Imana ko yagendanye n'Imana, ngo barugendo bose yakoze ngo yagendanye nayo, kandi ngo abana nayo naho yarari, ngo arangije asohokana nayo. Imana yacu ni nziza cyane. Ejo bundi hari undi kuvuga butumwa wavuye muri Amerika, yaratubwiye ngo hari ikintu abantu tutaramenya, kubamenye Yesu bakamwizera, tujya tumenya ko tugendana nawe aho ujya hose. Yaduhaye urugero aratubwira ngo iwe ari hano muri Afurika, umugore ari muri Amerika, aravuga ngo umugore we ari kumwe na Yesu ahari, ngo nawe hano ari kumwe na Yesu. Ati namwe aho mugenda hose mujya mumenya ko muri kumwe na Yesu. Haleluya. Nacyamutse ubwoba, nubwo tubona nubwo duhamagara Imana tugasa naho itatwumva, ariko iratwumva bavandimwe. Bakoze Imana iratwumva kandi iratugirira neza, initagira neza uyu munsi izatugirira neza. Umwambi wa gatatu yarashwe n'iza nshuti ze zamubwiye amagambo amukomeretsa, ariko yakomeje kwihangana, ntabwo yacitse intege. Umwambi wa kane Yobu yarashwe ngo yavumye umunsi yavutseho. Aravuga ngo uwo munsi navutseho ngo iyo utarabaye, ariko Imana iracecekera. Imana yacu ni nziza cyane, ariko yakomeje. Umwambi wa gatanu ariho navuga ngo nsorezaho, Yobu yarashwe amaze kubona ibyo bigeragezo byose bimugezeho, abona umugore we yamuhindutse, abona inshuti ze zamuhindutse, avuma wa munsi yavutseho nawe abona nta gishoboka. Arangije aravuga ngo ibyo ari byo byose birashoboka ko Imana yaba yarije ngo tuburane. Yego. Ubwo cyari ikibazo kabisa. Aho ngaho Imana yumva vuba cyane. Imana ibyumva vuba, ihita ibyumva vuba, iravuga ati Yobu we kenyera kigabo tuburane. Kenyera kigabo tuburane. Imana itangira kumubaza ibibazo, ibibazo byinshi cyane tutakwirwa dusubiramo. Ariko Yobu ngo ajye kuvuga yavuze ibintu bibiri ahangaha, amaze kumva iby'Imana imubajije. Haleluya. Ari Imana, ari igihe duhamagara Imana, tujya duhamagara Imana nkaho turi kumwe, tutiriwe tuvuga cyane, tujya twumva kwitubisha iruhande rwacu, turi kumwe nayo, iratwumva, wavuga gake utanabumbura n'iminwa irakumva. Yego. Yobu nibwo yavuze ati Imana numvaga bakuvuga ariko ndakwiboneye. Arangije avuga ibintu bibiri, aravuga ngo Mana nzi ko ushobora byose. Yego. Aravuga kandi ngo nzi ko nta kibasha kurogoya imigambi yawe yose. Imana yacu dufite, Imana yacu twizeye ishobora byose. Amen. Kandi ngo nta muntu, nta n'ikintu kibaho cyabasha kurogoya imigambi yawe yose. Yego. Ibyo yemeye n'ibyo yemera ko nubwo twabinyuramo tujya tumenya ko ari ishuri, kandi iryo shuri rizarangira. Yego. Ngo asoze aravuga ngo arizinukwa, arihana. Arangije ngo yigaragura mu mukungugu. Yego. Uti bavandimwe, nubona ugeze mu kigeragezo, nitubona tugeze mu bibazo nk'ibi turimo, abavandimwe bacu barafunzwe, nk'ubu batubwiye abandi hano bafashe goma. Abavandimwe bacu barafunzwe, inshuti ziri mu bibazo bikomeye, urarwaje indwara yayindi ubona ko bikomeye, uvovotera abantu. Oya. Uyu umenya ko ari ishuri Imana yashatse kunyuramo, nta muntu wabigushyiramo, ni Imana yemeye kubinyuramo. Ariko hari umunsi iryo shuri rizagira gute uzarivamo, kandi iryo shuri rigira izina ryacyo, izina ry'iryo shuri ngo ni ibihe. Haleluya.
n'ibihe iyo byakugaze urabyakira nk'umuntu w'Imana, nk'umuntu uzi Imana. Haleluya. Amen. Uzi Imana agomba kwihanganira ibihe bimugezeho, ukamenya gusa kuri kumwe n'Imana, ukamenya kugendana n'Imana, uzi ko Imana ishobora byose, uzi ko nta kibasha kuyikurwa imigambi yayo yose. Hanyuma nurangiza ushima Imana, ubu byose nunavamo uzavamo ushikamye, uzavamo urokoze. Ibyo ngibyo nibyo twasomye handi mu Baroma. Bya bindi bitaboneka byayo nibwo bubasha bwayo, bya bindi tutabona twebwe, bya bindi nibwo nizo mbaraga zayo, nibwo bubasha bwayo. Hanyuma niyo wava muri ibyo bigeragezo uzagira gute? Uzashima Imana. Imana iduhane umugisha twese kuri iryo jambo. Murakoze, Imana ibagirire neza. Amen.